Yemwe, yego, urashaka iki? Yemwe, aho ngaho aho mbese amafaranga mutaraza, amafaranga hari uyu munsi mwari gutanga 5000 ganura mugatanga n'ibirimo n'ideni. Nimba byose muramfasha. Ibiki se bikubaho? Ntutanga amafaranga y'ibiki? Utanga amafaranga y'iyondo, uwo urashaka. Umuganura ngomba gukorana n'abana banjye, urumva? Umuyobozi yarantumye ngo ninze aha ngaha umpe amafaranga y'umuganura, kandi uturimo n'ibirarane by'amezi 5 ku mafaranga y'umutekano, ko wemereye abaturage ko mu nteko y'abaturage mu Rwanda urangiye kwemeye kuri mu bitanga 5000. Urabizi ko twari twakoteje ko uyu munsi ku itariki 5 z'umuganura tugomba kujya hamwe mu kibanza kwa muzehe n'abaturage bose, mukabasha gufata agafanta, mukarya n'ibigori nyine bigasaba. Gufasha umuryango wanjye n'abana banjye, ndafasha ngo wowe Ntabwo mfashije umuganura w'abaturage. Nanjye mfite umuryango, ngomba gufasha umuryango wanjye, urumva? Aho umuganura, urumva? Ayo mafaranga munyaka nayo. Ni amafaranga turakwaka ibirarane by'amezi 5. Nawe mwishyura. Y'ibishingwe. Y'iki? Hari amafaranga y'ibishingwe wawe twaragusoneye, Nyashyira- ariko amafaranga y'umutekano uraryama ugasinzira, abana bawe bagasura Ibishingwe? ibishingwe. Mfite umurima mu gishanga tumbiza imyaka yanjye, urumva? None amafaranga y'irondo uribaza, ntabwo nawe uryamye, twebwe ntabwo twibaza ku muryango. Leta ifite abasirikare baturinda. Leta ifite abasirikare babarinda, inkeragutabara zikeneye amafaranga yazo kuko ziba zakoze, uraryama zikarara zikurariye. None se mbaze nkubwire, mushiki wanjye yaciye hano hepfo, urumva? Smartphone barayitwara. Ejo bundi barangize barafata umuriko, sinafite smartphone nk'abandi. Ubu se iyi ni telefone mfite, Iyi telefone hano tugakora ino ngororangingo, urabona twabona ingabo zirara ku mipanga ahantu hose tubarinze. Ahubwo reka ngusetse neza niba utaranubizi, kugira ngo ukure n'ukuntu, urumva? Hano rero mfite imbabura natekerega abantu ibigori by'umuganura, imbabura y'ijana. Ariko uzi ko urumva? ufite ikibazo mu mutwe. Baribye abanyerondo bari. Ubwo se twabona umunyero urinze imbabura, akarinda ibigori, akarinda mushiki wawe, nawe akakurinda? Sicyo icyo dufite, sicyo bahemewe. Ariko niyo mpamvu twarasomeye turagabanya, tugira ko muzajya mutanga inote y'1000 buri rugo. Se uko wumva ngo inote y'1000 ni nke, ni amafaranga make? None urumva amafaranga, inote y'1000 ari amafaranga? Ni amafaranga menshi. Icyo kintu kigura angahe? Ifu y'ubugari igura angahe? Umva rero wa mugabo, ndabona urimo urananira, aho bukera turakwandika, bazana amapingu bakujyana. Bagira bate? Bakujyana. Bagira impuhwe. Ndabona urimo urashaka kwigira ikigome cyangwa Bagira impuhwe. Igihombe kangahe? Bagira impuhwe nabakubita igiceri cy'100. Igiceri cy'100? Mu kwezi. Igiceri cyangwa? Igiceri cy'100 rimwe. Ibi usubiramo, uvuze ngo? Igiceri cy'100. Twebwe abayobozi ukaduha igiceri cy'100? Kimwe. Wakiguze mu munyu. Ikigori nyabugogo kigura angahe? Si ibiro bibiri? Abantu barara bakurinze, igiceri cy'100? Igiceri cy'100 nyine bagikoreye iki? Ntacyo bakoze. Bakoze iki se? Mu isi ntabwo bakurinda. Iki? Ntabwo baba bakurinda. Leta y'u Rwanda ifite abasirikare barinda. Okay, numva kubwira rero. Umutekano wose. Ivugana amagambo menshi, abana bawe n'umugore wawe muraza kuza mufate fanta n'ikigori, noneho nimurangiza dukore umuganura dutahe. Ibindi by'ibishingwe n'imitekano tuzabikora nyuma, ariko uyu munsi muzikora mu bitabo. Iki ufite ikibazo mu mutwe. Kera umwami yaganuzaga rubanda, urumva, umutsima w'amasaka, akabaganuza ikigage, akabaganuza urwagwa. Izo fanta aho umuco wacikiye ko izo fanta zirimo umuco nyarwanda. Ariko korona yaraje. Korona yose, fanta none yose, ikigage nicyo cyazanye korona, umutsima niwo wazanye korona. Subiza aho ngaho kuki? Wenda. Wewe n'ukweto wifunga, ibyo byose kugira ngo ariko ubundi ibyo byose iyo biguzwe abaturage babirya cyangwa kubijyana iwanyu mu nzu. Wumva nkubwire wa mugabo, fanta zirabarika. Zijya gute? Zirabarika. Ufata icupa rimwe ukariha umuturage, rimwe ukariha Bango, irindi ukariha Habimana, irindi ukariha Korode, ukamenya umubare w'abaturage Mbese bahaye. ikibindi cy'ikigage cyangwa cy'inzoga, ujye udaha igikombe uhereza umuturage. Urabikoranye u Rwanda, urumva niyo mpamvu hari ikigage abayobozi bahuriye barebye ko kidakwiriye n'urwagwa rudakwiriye. None urumva se ahubwo urimo urashaka ko Kambanze nkubwire. Yego. Urimo urashaka kubaka u Rwanda mwifuza. Ntabwo bashyizeho uruganda rutunganya ikigage rukayashyira mu macupa, mubuze guteza imbere urwo ruganda. Urashaka abageni bo mu kigage cyo mu Rwanda, niyo mpamvu banze gutanga amafaranga. Ntayo ntabwo rwose. Kandi wa mugabo wawe, ucya turakwirukana muri uyu mudugudu. Muri Uyu mudugudu wa Gatoto ntabwo wiboneka. Gatoto si ubundi. Uyijemo ejo, urumva wasabye. Ariko naraje ngura ikibanza, ndatura nanjye ngo nanjye ibintu kwa sida. Rero emera nkuyobore, nubwo uri gakondo aha ngaha muri Gatoto, emera nkuyobore. Ariko niyo mpamvu. Reka nkubwire. Niyo mpamvu mwabyibushye, mwagagaye gutya. Uraza kukwandika n'ibigomeka. Dore umaze n'igihe utogosha ibyo byanwa, kandi ujya kuza mu gusabana utogoshewe n'ibyo byanwa. Mbogoshe gute? Umeze gutya z'abahigi. Mbogoshe gute? Ufite amabere. Mbogoshe gute? Uranyemeye, ndabogosha gute muza kuva? Uze, reka nkubwire, ibyo byanwa nujya kuza mu bandi uze wabyogoshe. Ubwanwa wose wabukura n'ibyiza, ufite imyaka 10. Ibyo byanwa bimeze nk'isya z'abahigi, nujya kuza uze wabikuye. Ubu se izi zawe zimeze nk'inuza. Urakora ubwanwa N'inzukiro zavuye kuri voka. Wowe gisaza, ibyo byanwa byawe n'ibyo bisatsi bimaze n'igihe utiborosa. Uze kuza wakarabye, wakeye, ku note yawe ya 5, uzane n'umugore gusa cyo kuruzanira ka kana gatoya gacu. Ubwo 5 urivugisha amata wowe. Ibi byanwa ubivane, urumva? Ubu se ari ubwanwa n'izi nzukiro zavuye kuri voka, uvuga ko tuba wowe aho ngaho gasaza iki? Utaramuze wowe, wamwita njyewe naramuze wowe, ariko urumva Wamusa ubundi kurota ngo mpamagare.